ava muranyumva aba haruguru muranyumva aba hakurya namwe bahoze bavuga ko musobanutse murasobanutse kweri mwakoze cyane kuza mungana mutya twishimye kuza kubana namwe nyaruguru rero uyu munsi wari uwanyu wo kuza kwishimana namwe kwishimira ibyiza Nyaruguru imaze kugeraho n'u Rwanda rumaze kugeraho ariko uko bikunze kuvugwa nuko ibyiza bikiri imbere ubuhinzi ubworozi uburezi ibidukikije mukerarugendo ibyo ntacyo murabona niyo bigitangira niyo bigitangira kuba byiza niyo tugitangira gukora ejo bundi itariki 9 gukora ubu ducyuye ikivi cy'imyaka 7 tugiye gutangira ikindi cy'imyaka 7 kiza n'ibindi byiza bishya bikubye ubugira 7 sibyo nyaruguru sibyo abagore n'abagabo ba nyaruguru mukenyere dutangire ikindi kivi rubyiruko rwa Nyaruguru niyo tugitangira murasobanutse bisobanutse bihagije maze rero iyi misozi yose mureba ni ukuyishyiraho amaterasi tukarinda ubutaka bwacu
tugateraho amashyamba maze ibidukikije bigakunda bigahama. Tugahinga tukorora tukihaza tugahahira n'abandi. Mwahoze muvuga abinjiza amafaranga ntayo murabona. Ndayabona za atemba nk'amazi. Ubukerarugendo bwa Kibeho, amashanyarazi, imihanda, n'imihanda mukeneye turaza kuyubaka. N'amashanyarazi araza kutumurikira keretse udashaka kubona. Eferi oye! Murakoze cyane. Ejo bundi rero itariki 9 bizaba nk'umugenzo gusa. Umushoferi mwiza ntabwo bamuhindura ngo bamuvane kuri vola. Izi modoka zigenderwamo n'igihugu cyose ntabwo ari buri mushoferi ushobora kuzitwara. Abenshi bashobora kuroha abantu. Arabizi, ntabwo mbishidikanya. Nyaruguru irabizi, n'igihugu cyose kirabizi. Dukomereza aho, twubake u Rwanda rw'Abanyarwanda rubateye ishema. Umunyarwanda w'icyizere, umunyarwanda wifitiye icyizere, umunyarwanda uzaho ajya naho ava naho ageze. Tubivuge cyane n'abo hanze bumve. Tubyerekane mu bikorwa n'utabona bone. Ubwo musobanutse mbarekeye aho. Mugira imigisha y'Imana, mugira umutekano, mugira amahoro, mugira amajyambere, mugira ibyiza byose. Murakoze!